bishatse kuba ko se n'uyu munsi bimwe yongo yakurikiranwa aho byaba bifite aho bihuriye n'uyu ntabwo mbizi ariko umunsi yongo afungwa uriya mugabe arahamagara ambwira ngo wabibonye eh ari we muntu ahamagara bimbwira niwe muntu wabimbwiye kandi abimbwiye yishimira kafungwa afunzwe bafitanye ikibazo yamugurishije lisansi ya televiziyo y'igicupuri uriya mugabe yarafite televiziyo yitwa Ishema TV afatanyije n'uwitwa Gakire Fidele na wari imageragere twagandanaga wa batatu njyewe apotere yongo na Gakire Fidele iyo televiziyo bari bafatanyije rero yashatse kumugurisha lisansi yayo yongo agiye gushinga yongo TV amubwira ko ariye wenyine asanga yamwiskorotse yaramuhaye avance ya miliyoni eshanu azimwimbira noteri amusigaramo cumi n'eshanu yarazimuhaye mu kugira ngo nyine amuhe lisansi amubwira ngo yabonetse yamuhaye icyangombwa cy'ubutaka cy'inzu ya yongwe iri ku irebero ubu yongwe ari kuyiburana undi agiye kumurega muri ribu bigeze aho agomba mbese ikirego muri ribu arambwira ati reka nkubwire wera ati ikirego noneho we mpite ngusinyira sheke kugira ngo uyafate agiye kuri ribu agasanga konti yamuhaye ntibaho ayo ni amakuru nawe na yongwe akanyereka n'ibimenyetso ubu yongwe inzu ye iri ku irebero kuko yambwiye ariko uwo mugabo siba bimbwiye ibintu uwo mugabo uriya nawe nigeze kumpera ibyo bintu bya lisanse n'impapuro zabyo dore rwose dore urebe ikinamba kiri haruguru yo yiye imize yo kwa Sharikanti hano imbere yabo zegereza twigeze guhurirayo ambwira ibyo bintu by'amasezerano na yongwe nuko agiye kumugurisha lisanse kandi finaloma ntiyayimugurishije yongwe agaragaza ko yamuhomeje miliyoni zirenga 25 zitari izo 20 yamwambuye izindi ku ruhande zirenga 25 kuko yakodesheje ibiro muri miki yitegura kubona lisanse yo gushinga televiziyo arangije amara igihe bamwishyuza lisanse arayibura ajya kongera kwa purayinga lisanse bushyashya yarizeye buriya muntu so nagiye menya ibintu byinshi nufungwe n'abantu yambuye n'ibiki so urumva rero naje kumenya ko n'abantu bakambwira bataratinyutse gutinyuka kwe namutinyutse umunsi perezida Kagame arahiza abacamanza mu rukiko rw'ikirenga mu rukiko rw'ubujurire mu rukiko rukuru nayo nicaye imbere ya televiziyo rwose ndahibuka kuri site nayo ndiho imageragere perezida yavuze ibintu bikomeye byananyubatse nkubwo ariko ubundi uyu muntu ko atinyitse nk'uko mbyumva babivuga nanjye nk'uko mukwiye kubyumva atinyitse kurenza bano bantu barahiye perezida Kagame avugiye ngo nta muntu uri hejuru y'amategeko akanababwira kandi ngo ubutabera mugomba gutanga ntabwo mugomba kubutanga kubera umuntu ari umuryango wanyu cyangwa ari inshuti yanyu bakunzi ba Gasaro TV n'ukwezi TV turasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi tubabwira ko tubakunda cyane turi ku itariki ya 21 tewahise seka ikintu kinsekeje z'ukwezi kwa 11 ndi mageragere uyu najyaga ntekereza urumva buryo umuntu akenshi arota cyangwa se atekereza mu bintu bisanzwe bigendanye n'ibyabamo gutya tujya duza tugakora ibiganiro ntiyaga mbyibwa mu bwanyu bari mu kazi si bo barantekereza ku buryo niba ari ikintu cya mbere cyanshimishije ni ukubona ku munsi ntatekerezaga kubera ko umwansi yari ku wa gatatu kandi ubundi visite yo ku wa gatatu iragoye kubera ko bisaba kujya guca amaporotokole menshi bikorwa n'umuntu rero wiyemeje so rero ntabwo nabatekerezaga ntabwo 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 ko turi inshuti nziza ku buryo twagusura reka reka nkubwire kano kazi dukora sibyo narahabutse warahabutse abanyamakuru benshi kubasobanukirwa byarananiye n'ubu ngubu reka ntangire imana amabanga n'ubu ngubu kuva nasohoka abanyamakuru benshi barampamagara bakambwira ukuntu bateganyaga kuza kunsura mbese ngo nasohotse ku wa gatanu ngo bari kuza bose ku wa gatandatu nibaza abanyamakuru bose ukuntu bahuriza ku uwo munsi wo ku wa gatandatu ngo bari kuza kunsura noneho yarangiza ngo ariko noneho nyine ngo icyo nashaka kukubwira ngo nagira ngo nisegure ko ntagusuye ngo kandi ari kuza ku wa gatandatu ngo ukaza ugarekura ku wa gatanu ngo hanyuma ubu ntagusabe ko dukorana ikiganiro twakora akantu avuga ntisubu koko abantu baretse nkanaruhuka ukwezi tv ko araryamye ariko watangiye kuza kandi nibyo tukwifuriza ukomeze uze neza abantu ndahari kuko mfite imbaraga kandi mfite ibintu byinshi byo kubwira abantu buriya nabwiye abantu inkuru y'uriya muhungu
wa ministeri w'ingabo ari nk'urugero rw'umwe rw'ukubera ko mfite amakuru kandi ko mfite amakuru abantu benshi batazi so ayo makuru rero nyine nari ndahantu hatari heza nabonye mu biganiro natambukije araho navuze ngo nari meze neza nimbayeho neza n'izo nibabwira ko uzamata banza ndiko nari aryoshye yego sen babwira ko nanywaga amata abantu nka bagasaro baransuye ni nkubwira ngo nari mbayeho neza n'ubwo nari mbayeho neza kurenza uko mbayeho iwanjye oya ariko mu situation nari ndimo byari ugereranyije n'abantu rega hari abantu bari mageragere ibintu byinshi amwe gikoma kitarimo isukari atagira umwenda wo kwambara kwiborosa bitabaho kumesa no kubona isibona ari hatari none se nkubwira ko wabayeho nabi ugereranyije n'uko nari mbayeho mbavuze ko gereza ari nziza iragatsindwa ntawe nayifuriza ariko kandi bibaye byiza ubundi ikintu kibi cyagereza none benshi baba bari bavuga ngo ikibi ni ugutindayo iyo challenge y'igihe gitoya hari igihe ibikenewe ubu hari umutego nari kuzagwamo bigoye ko nagwamo yego hari ibyo watumye mfungwa kuri kesi impimbano yashobora gutegura indi nkazayigwamo ikomeye so bituma umuntu rero nk'ubundi kubwira abantu nge ubucucu nagize bwaranyigishije ndinjije yo gusinya n'umuntu kontra kazibikiwe nuyibike hamuha kopi zo mba kazibika uko kwizera cyane nawe niwajya gukugira nange byigize kumba umuntu wese dukurikije ibyo ugira kwizera akagira umuntu ngo yizera w'inshuti niba ukoranye n'umuntu amasezerano ayo masezerano yizere kurenza umuntu kandi birakurushya inyuma gatoya hari igihe umuntu akubwira ngo reka dukore amasezerano nange byigize kumba aho nange biriya bintu bya mbere experience numvise ikiganiro cyawe nijoro umuntu dukora amasezerano gutya yo kwamaza akantu gatoya bitanagoye mbukeye rero ati bwari bwije nka sayine z'ijoro urumva sayine kugenda guprintingisha ibiki urumva n'ibintu biruhije ati reka nyatahane ejo mu gitondo turahura noneho nguhe copy n'insigaranire ariko teo kugira ngo nange iyo kopi nyibone byari bigiye kugera kuri rero na amasomo abantu babwiye kwitwararika kwizera ni byiza kugira umuntu wizera ariko no kugira kamu reserva yego nabyo bikaba byiza kuruta rero meze ute muri iyi minsi bikimaze nta n'icyumweru kirashira meze neza ariko urumva ntabwo bisaba igihe kirekire kugira ngo umuntu yongere yishime ahubwo bisaba ko abona ibintu bimushimisha ubu rero ibyinshimisha birahari nabonye inshuti nabonye abavandimwe by'umwihariko nabonye abana banjye bariya abana ni byose kuri njye inshuti zaragusuye inshuti ndavuga zo ku hari ibintu ukora abantu bakaba bagukunda bakagushyigikira baransubika nkubwire ari umuntu namuhamagaye ninjoro hari umuntu wanyohereje ndi kuri gereza amafaranga 1500 ngira amatsiko yo kumumenya mbega si byo arambwira ngo aba mu karere ka Huye ni umuyedi ajya akora akazi ubuyedi n'utundi turaka ariko ngo yakundaga ibiganiro byawe so ngikintu cyamugoye no kumenya amazina yanjye yombi ngo yibuka gatebo gusa aza kubona mu biganiro mu muntu ajya gushaka umuntu aramufasha arangije yohereza amafaranga 1500 bihora kumva ibyishimo nagize wumve ko mu bantu bose banyoroheje amafaranga niyo muntu ashaka kumenya uzi umuntu ukorera 2000 akoreza 1500 ni ntwari ndamushimiye nanjye cyane so rero hari ibintu bishimisha umuntu bikamuha kuraje gukora akazi nk'aka dukora ni byinshi ariko nyine hari n'abansuye ndi kimihurura hari abansuye batumwe naje kubimenya baze bamenye impumeko urumva hari ukuntu nanjye nagiye nkora amakosa nkajya mvuga nti hanze muri kuvuga ibintu bitari ukuri ninsohoka nzabaha amakuru nzavuga ubwo rero hari abavuga ko nzavuga akavuga ati umva aheremo ndakora ibishoboka byose aheremo biri no mu bintu byatumye umuntu twaradirinze mu gihe nari ndi kuri gereza tukumvikana ko kuko rero wari ufite umutima uri kumurya ashaka kuvugisha ukuri yuko yambekeye yego agatinya ati teo ntabwo nagera hanze azampereza birangira abuze ati oya sinaritira ikirego nta nubwo navugisha ukuri ko nakubeshyeye ngomba kwandika ko naguhaye imbabazi yego imbabazi ni uburozi ikintu bita kado empoisonne ateho ntagusanzwe
nukuri kw'Imana icyo gihe benshi nagiye mbona abanyandikira ati Gasaro ujye ukora nibiganiro na Teo ariko Teo yakosheje kwanga imbabazi umuntu bitekereza buryo rekamanze mubwire abanze yuko ko umuntu ariko abantu batekereza abanze yuko ko umuntu yagomba kunyishyura miliyoni 2 akampa 500,000 aga yahamagaye ribo uwo muntu 500,000 ni kuvuga ngo reka nkubwire yego burya mu bintu byinshi burankunda gusoma sizi oya nkunda gusoma inkuru zishingiye kubisimba buri bisimba Imana yabiremanye ubuhanga butangaje yego buri yo zakurikira harukuntu harankuru zivuga kubisimba kumva ngo igisimba kiniki kimeze gutya na gutya kitwara gutya na gutya buri ingona nayo kwe isomo rikomeye ingona buri ingona ntabwo igirye ikintu kipfushije ufashe ikintu niyo yawo murambo w'umuntu yabihene yabicyune uneze mu mazi yipfushije umurambo ntishobora kubirya ntago nari mbizi uzimpamvu ntago nyizi iri yize ubugome kubwiye mpamvu bizi ko uwaye umuntu wari we wese eh kubwiye mpamvu irya icyo yiciye umuntu rero wanze kumpa imbabazi yari yize yarazi ikigero cy'ibyo yankoreye kandi reka mubwize n'ukuri watekereje neza nuko ari kw'Imana abantu kankubwire natangaho umugabo nde Titi Brown numva narayimubwiye mbere yuko asohoka uko yasohotse ibyo bintu by'imbabazi byo kugera byo kudiringa yuko yandika yuko yuko na yambeshi kwara bivuganye nambwiye nititeka nkubwire hano hari n'umuntu ukuntu yameze ndamutakambira nkamubwira nti humura wowe wowe vugisha ukuri hano narakubititse sinyirya sinyiryama wowe ninsohoka hanze nta kintu nzavuga ndatareka n'itangazamakuru habwira abantu twa turi kumwe na titarimo ititi ni ukuri kw'Imana wo kugira ngo nsohoke nzaceka abantu bakomeze bawe mu rujijo abantu bakomeze bakeke yuko hari inzego za leta zanyenzeho bakomeze bitiranye ibintu byanjye byambayeho nti nakwemera nkamara imyaka 2 hano ariko nkazasohoka nkavuga ukuri simvuga wari wizi nasinyishaka kurivuga umva warebye kure ntabwo uri ufite agahinda kenshi uri mageragere icyo gihugu uri mageragere urabizi neza ko agahinda kuba byonyine uri ahantu utagombye kuburya niyo uzareba niyo ugiye gusaba serivisi niba ajya nko kuri banki ugatindayo ugira agahinda ukababara si ubwo gahunda zanjye noneho nturi mu rugo nturi kumwe n'abana ntacyo uri gukora noneho hari umuntu ari kukugerekaho dosiye uretse ko ndi mageragere hari ikintu gikomeye narageze buriya abantu bamwe numvise bavuga ngo narananutse niba narananutse ikintu cya mbere cyananuye ni burigade kubera ko burigade buriya igihe cyageze wenda mbikomojeho gatoya nkimara bakimara kuvuga ko ntarabona amasezerano amasezerano yose yari afitwe n'uhandeze ntifite icyizere ko nzayabona nageze burigade masanga umushinwa wari wakatiwe imyaka 5 naramusanze mageragere by the way yakatiwe imyaka 5 y'igifungo noneho mpita mvuga nti yazira icyaha cya ruswa mvuga nti impamvu yakatiwe imyaka 5 y'igifungo ni uko yemeraga icyaha kandi yaragunze agira nemera icyaha ntaragikoze ubwo ari ntacyemera rero igihano kiziyongera kizagera ku myaka 7 hahita mbara imyaka 7 nkabara umwana wanjye mukuru yiga mu wa 4 nabara imyaka 7 ngasanga azabenda kurangiza segonderi sibyo havuga uretse kuba ari kera ariko subundi azahagera ati azaba yarize ate yarize he ntarigeze mbasha kumurera kubera ko niba mvuga ni umuntu muri dosiye yanjye umuntu uvuga ngo ribu hari ikosa yakoze iyo ribu ntayigira mba narakubititse ni ukuvuga ngo iyo ribu ntayigira ibi byose ni kuvuga ntabwo bari kubivuga rero wenda nongere ntabikomozeho njyewe ribu bajya kumfunga barangoragoje utabeshye uriya muntu mufite amasezerano nti ni ukuri turayafitanye erekana icyo bikaragara ko tuyafitanye ntabwo wabibwiraga bari barabankuyemo amapingu tujya mu biro by'umuyobozi wa ribu mu rwego rw'umujyi wa kigali twereke ikintu icyo ari cyo cyose yarambwiye akajambo nahise ngafata mu mutwe ngo nawe ufite ikintu cyitwa burden of proof gushaka ibimenyetso bigushinjura kugira ngo tugufashe kubibona nawe uradufasha uyu muntu kuvuga ko mfite ayo masezerano turabyemezwa n'icyo kandi uravuga ko ari we uyafite shaka akamenyetso kerekana ko mwayakoranye akaba yafite uzi umutangabuhamya natangaga ni muri umuntu we akaba n'umukozi we
umuvandimwe w'umuntu akaba umukozi we yego wumvaga ari ukurengera se teho hariya ni wenda nari yumva yari inshuti yanjye kandi ntakuye kuri uwo nguwo hari undi mucuti wanjye namumenyeye naravuga nkurikije ukuntu twajyaga dusangira mu kabari tukagira gute kandi cyane nta n'inzika amufitiye aho harabyumve ibintu yakoze se umuntu ari mukuru wawe ari ugutunze yaraguhaye akazi akubwira ngo vuga ibi ngibi nyine biragoye amaraso n'ukuri ngiye kankubwire Peter n'ukuri kw'Imana uri inshuti yanjye uya Peter nonese ko n'umuhamya ko n'umuhamya yatanze nyine yabuze amazina ye ariko ntanzika mfitiye Peter n'ukuri Peter namubabariye ndanamwumva yari yaguhamagara ntabwo arahamagara ashobora kuba afite ubwoba mutekerezaho nabi Peter uko twasangiraga n'ubu twasangira ibintu yakoreshejwe n'undi muntu sibyo aho barahita bakwita indyarya barahita bavuga ngo ni gute ko umuntu wakoreshejwe n'uwo muntu usa naho yashakaga kuguma amakirageje usiyo namukundiye wamukongera kumwizera usiyo namukundiye mu buhamya bwe nibwo nifashije mburana yego ubuhamya bwe uretse ikintu cyonyine yabeshye ko nageze ku kazi nta masezerano mfitanye na bosi we ntayo nigeze mvuga naho nawe ako konyine ariko ibintu uko avuga byagenze nibyo kandi uko abivuga byumvikanisha ko ntacyaha mfite arivugira ati Theo yaricaye aho hanyuma bosi ndiko akuvuga amazina y'umutsi nshaka kuyavuga yego bosi ambwira ko nkora amasezerano ambwira nibyo shyiramo yego ati shyiramo ibyo uko Theo atazigera akora inkuru zimusebya atazigera akora inkuru zihombya kampani yumvikana ko kontara yakozwe n'umuntu ku nyungu ze anagenda ibigomba kujyamo nicyo kintu nagaragaje umucamaza mu kigo rwisumbuye arangije anavuga ko iyo kontara nayisinye kasiga kopi zombi ngo mukuru we cyangwa se bosi we azasinye mbese aho ntibita byumvikana ko mu by'ukuri nta gitoto namushyizeho niyo yateguye kandi mu masezerano ikintu gisekeje harimo ingingo ivuga ko aya masezerano asinywe nta gitutu nuvuga ngo waba washyizweho igitutu ari nawe witegura ibyo amasezerano ukongeramo ingingo ivuga ko asinywe nta gitutu ntabwo byakunda so rero kuba byibuze atarahinduye akavuga ngo Theo yampagaze hejuru arambwira ngo mu masezerano ushyiramo ibi yivugiye ko ariwe wabyanditse kandi ko yagendaga abwirizwa na bosi we so rero Peter nta buryarya ariko noneho kuri uriya we uriya uyu munsi aguhamagaye ati ngwino tuganire nanagusaba imbabazi bosi wabyemera oya sinakubwiye se ko impamvu ikintu icyo cyose ubu ngubu ikintu cyose yamba cyangwa yambwira nagikekamo ibindi wakumva ko ari umutego nanone umva reka nkubwire ni umuntu nari nzi konzi ariko ntumenye mfunzwe ikiganiro abantu bari bureba ku kwezi tv kirimo ibintu yakoreye abantu bamwe twari dufunganywe uzi nakoreye yongwe agiye mu byihorera ko yongwe yanyeretse impapuro akanyereka ibiki umutima ukandya ari imageragere arazifite dokima iriya televiziyo iriya televiziyo ya yongwe uretse gato mba barasinguciye mu ijambo bikaba bishatse kuvuga ko se n'uyu munsi bimwe yongwe yakurikiranwaho byaba bifite aho bihuriye n'uyu ntabwo mbizi ariko umunsi yongwe afungwa uriya mugabo yarahamagara arambwira ngo wabibonye niwe muntu wahamagara abimbwira niwe muntu wabimbwiye kandi abimbwiye yishimira ko afunzwe bafitanye ikibazo yamugurishije lisansi ya televiziyo y'igicupuri uriya mugabo yari afite televiziyo yitwa Ishema TV afatanyije n'uwitwa Gakire Fidele nawe ari imageragere twaganiraga uwa batatu njyewe Apotre Yongwe na Gakire Fidele iyo televiziyo bari bafatanyije rero yashatse kumugurisha lisansi yayo Yongwe agiye gushinga Yongwe TV amubwira ko ariye wenyine asanga yamwesikorotse yari amuhaye avansi ya miliyoni eshanu azimuhimbira noteri amusigaramo cumi n'eshanu yarazimuhaye mu kugira ngo nyine amuhe lisansi amubwira ngo yabonetse yamuhaye cyangwa cy'ubutaka cy'inzu ya Yongwe iri ku irebero ubu Yongwe ari kuyiburana undi agiye kumurega muri ribu bigeze aho agomba mbese ikirego muri ribu arambwira ati kankubwire weretire ikirego noneho we mpite ngusinyira sheke kugenda uyafate agiye kuri ribu agasanga konti yamuhaye ntibaho ayo ni amakuru nawe na Yongwe akanyereka n'ibimenyetso ubu Yongwe inzu ye iri ku irebero ko yambwiye ariko uwo mugabo se yabimbwiye ibintu uwo mugabo uriya nawe nigeze kumera ibyo bintu bya lisansi n'impapuro zabyo dore rwose dore urebe ikinamba kiri haruguru
mize yo kwari sharikanti hano imbere yawo zegereza twigeze guhurira yo ambwira ibyo bintu by'amasezerano na yongwe nuko ajye kumugurisha lisansi kandi finaloma ntiyayimugurishije yongwe agaragaza ko yamuhomeje miliyoni zirenga 25 zitari izo 20 yamwambuye izindi ku ruhande zirenga 25 kuko yakodesheje ibiro muri miki yitegura kubona lisansi yo gushinga televiziyo arangije amara igihe bamwishyuza lisansi arayibura ajya kongera kwa applying lisansi bushyashya yarizeye uriya muntu so nagiye menya ibintu byinshi ndafungwe n'abantu yambuye n'ibiki so urumva rero naje kumenya ko n'abantu bakambwira bataratinyitse gutinyika kwe namutinyutse umunsi Perezida Kagame arahiza abacamanza mu rukiko rw'ikirenga mu rukiko rw'ubujeri mu rukiko rukuru naye nicaye imbere ya televiziyo rwose ndahibuka kuri site nari ndi himageragere ibintu nka biriya ntabwo byagombaga kunshika ntama urumva nabwo nk'umunyamakuru ngo bakaba update n'amakuru nayakurikiraga cyane buriya abantu sitasiyo ya Israel nagazanyiza kurenza mwebwe kubera ko ngenda yibonera ku mwanya uhagije hirirwa njya kureba asobate aho bakize kuri France 24 nkajyayo bakize kuri Al Jazeera kugira ngo menye amaverisi atandukanye so perezida yavuze ibintu bikomeye byananyubatse nk'ubwo ari kuwundi uyu muntu katinyitse nkuko mbyumva bivuga nanjye nkuko mukwiye kubyumva atinyitse kurenza bano bantu barahiye Perezida Kagame avugiye ngo nta muntu uri hejuru y'amategeko akanababwira kandi ngo ubutabera mugomba gutanga ntabwo mugomba kutanga kubera umuntu ari umuryango wanyu cyangwa ari inshuti yanyu yego so ndavuga rero ubundi se bamugana abantu bari mu Rwanda ubuse mbitekerezaho cyane ndavuga ntabwo mfite ubwoba ubwoba ntabwo mfite impamvu ntafite ubwoba ntabwo ari uko nzi ko atangirira nabi nuko nzi ko ahubwo inzego za proteja zihari ikindi cya kabiri inzira uzi neza yuko irimo umutego biroroshye ushobora kukorerwa no kuyirinda nicyo nenge kukubaza rero wajya ngo wabonaga ikibazo ngiye kukubaza ate wowe benshi nabonye bafite impungenge z'umutekano wawe gusa navuga turi mu gihugu kirinzwe turi mu gihugu cy'umutekano kandi ubutabera nk'uko bivuze burakora ati tewo niba avuye mageragere hano hanze hari umuntu basaga n'abahanganye ati se tewo azaca he azajya agenda ate umuntu araciriritse ugereranyije n'abantu muri kino gihugu baramenwe n'ijoro barengera umutekano n'ituze ry'abanyarwanda uwo muntu ntahuriye nabo ari ku rwego ruri hasi cyane ntabwo ugenda ufite ubwoba bwikize mu Rwanda rwa Kagame wagira ubwoba bw'umutekano noneho bizwi so ni ukuvuga ngo ubu ngubu aramutse angonze mu nzira ntabwo yavuga ko angonze by'impanuka kubera akazwi si byo ujye ubitekereza nta kintu ntatekereza shuwa ukavuga ati nk'ubu ndi mu nzira ntwaye umuntu akangonga no reka reka nkubwire dufite inzego z'umutekano inzego z'ubugenzacyaha inzego z'ubutabera izo zose dufite abantu ariko wibaza umuntu wakuye kontara yanjye ku muntu wari ufite kopi zombi kandi umuntu ariwe wandeze byose ubwo muntu uvuga ubuhanga afite uwo muntu usibwo urumva nagira njyewe ndarinzwe ndi mu gihugu kirinzwe ntabwo u Rwanda twaba dutekanye ari uko abantu badukunda sindufite ibintu byagiye bihungabanya ikintu gihugu umutekano w'igihugu inshuro nyinshi cyane ahantu bafungiye yuko bashatse guteza umutekano muke gutera amagerenade kugira gute kuba se abantu bajya hamwe bakizera ko nta gerenade iri bubaterwemo wajya ngo nuko abazitera babuze kuko abarinda ibyo ngibyo bari maso that's it uganira n'umuturage w'i Rubavu nagiyeyo hakurya ndetse ko hatera hakurya hakurya ngo hari FDLR ko ntabwo bamufite se abasirikare bacu barahari kumva aratuje so nanjye nuko mukomeze ntabwo umuntu mu Rwanda utekanye ari uko adafite abamurwanya oya nuko hari umutekano afite abamurengera yego ubu rwose ngira ngo murasobanukiwe tewo nta kibazo afite aragenda nk'ibisazwe na nijoro aragenda musaza mutagira ngo ni kumanywa gusa ati gukora iki kiganiro na nijoro tewo aragenda rwose amasaha akuze mu bintu byambangamiye cyane mu gihe cyo gufungwa kwanjye nuko hari abantu batekerezaga bamwe bakanabivuga yego yuko nshobora kuba ziri inkuru nakoze yuko nshobora kuba mfitanye ibibazo n'ubutegetsi njyewe Imana irakize nagirana ibibazo n'ubutegetsi biturutse he cyane cyane nk'inkuru warabimenye inkuru nkora nzakomeza nzikore sibyo kuko nta nkuru zirwanya ubutegetsi sirwanya ubutegetsi sibyo cyakoze umutegetsi ku giti cye urenganya rubanda
Yego. Nuko rinza komeza mbikore bigaragarize ubwo bwo buyobozi. Regare ikintu kimwe njya mvuga ku bantu badasobanukiwe. Ubundi buvugizi yuko ari ubuvugizi ko ari inkuru z'ubuvugizi. Ukwiye kumenya yuko ari ubuvugizi ku rwego wizera. Wizera. So niba ndi gukora ubuvugizi ubwo leta ndayizera. Nizera yuko abona abantu iza kuko yuko z'ubuvugizi bugatanga umusaruro. Bigaragara ko wa muyobozi wabwiraga yakumvise kandi atakubonye ikibazo ahubwo yabonye ikibazo kuwarenganya umuturage ikibazo akagikemura. Rero nibona nkoze inkuru y'ubuvugizi. Kubera ko inkuru y'ubuvugizi mvuze irimo kanaka umuministri w'umumeya w'umugitifu umudepite. Nubona umuntu ikibazo gikemutse. Kikakemurwa n'inzego z'umutekano, z'ubutabera, z'ubucamanza. Bisobanuye ko leta muri za nzego eshatu z'ubutegetsi unyubahiriza itegeko nshinga amategeko n'ubucamanza ibyo navuze zarabyumvise buri zarabyumvise njyewe ahubwo izo nzego n'abafatanyabikorwa yego nahoze mvuga ni njyewe RIB igiye kuntumira muri event runaka Dr. Murangira ateranyirikira nko kuri WhatsApp ati bafatanyabikorwa nubwo ngo RIB ifata umunyamakuru nk'umufatanyabikorwa rero ahubwo nahange naho umunyamakuru ho kugira ngo ukore ibikorwa by'itangazamakuru bifasha RIB akazi kayo RIB nitahura se abanyamakosa abanyabyaha none se ubireka nkubaze uribwira ko gasana kugira ngo atabwe muri yombi n'abantu batanze makuru ndetse batanze makuru kuko batanze makuru ku muntu ukomeye bari mu kaga oya nta kaga barimo kubera ko bari protected kugira ngo we protected neza uwakoze icyaha yarafunzwe yego so rero mu Rwanda rurimo abantu aho ministre afungwa aho general afungwa aho umudepute afungwa uratuvuze ukavuga ngo umuntu ukomeye mu Rwanda ukomeye cyane ukomera afite nuko ahabwa n'abaturage ni president wa Repubulika kubera ko uzareba abaturage dukora inkuru kumva umuntu yizeye ko azamurenganura ni president none yivugiye numva ko nta muntu urejuriye amategeko ari nawe watabaje ganze ubwenge nubwo atari bwinshi ariko nibyo buriya ariko amubwire nta muntu mu Rwanda ushobora gukora ikintu yakingikiwe abara president ashaka gukingirwa n'umundi mu rundi rwego ariko we president agiye kubatamaza n'atamaza abandi bakomeye bakingikiye baba undi muntu kugira ngo bakore amakosa yego ngaho umuntu w'umuhanga azaheruswa president Kagame ntabwo byakora uwo muntu niba nta muntu dufite mu Rwanda waharuswa president nta muntu uzambasha none se Theo ahari barwa rero wanditse shahiri abarwa yarijije abakuzi n'abatakuzi ariko ngo baravuze ngo bamwe ngo singewe ninge nico nagiye kugeraho bamwe ngo nago bishoboka ngo ibaro se bayanditse arihe ndetse na nta muntu uzi kuna yanditse nawe yaciye ntanu uzabimenya kubera iki ntabwo ari ngombwa ngiye narababwiye ngo harageye biba ngombwa umuntu umwanzi wawe akagufasha muri deal atabizi nico nagiye kukubaza iriya barwa yasohotse hanze uvuga ati uwumva ko naba namugiriye neza inyituraro azayiha abana banjye umuryango wanjye sinzi uko bazabaho ibintu nk'ibyo ubona ko nenketide ku mubyeyi uzi ko ndagiye ariko amugani iyo winjiye mageragere urumva njye mageragere ko nabitekerezaga uzi ngo bitarukanye nuko nayisanze ndagiye ariko sinzi ubunza mara iki gihe iriya bari ubundi mu by'ukuri ni Theo yanditse ni njyewe niwe yanditse Nayanditse nibwo buryo nabonaga bwo nyine sibyo ndumva nakwaze ibazo byinshi ariko kwa kuzego bimbaze icyo utari bumbaze ni uburyo yasohotse wayandikiye herero aho nari mfungiye kuko guhera icyo gihe cyose nari mfunze nari cyaho nari mfungiye muri kasho ariko aho yanyuzeho nibanga nta kibazo ni uburenganzira bw'umutumirwa niba utarashaka kubivuga ariko mbega ukuntu umuhatari we uzana yaciye Ni mu nzira ndende. Ahantu ruvuga ngo umuntu wagezeje iri abari hanze nuwo yimuhaye ntibaziranye. So urumva yigeze muri situation uratekereza. Yeah. Uratekereza ukareba kure ugatekereza uburyo bwose. Uribuka wa muntu wakoze impanuka yamanuka yigeze kuba shorongi. Hari amastori menshi nyinda nibuka yigisha abantu mu kanya gato. Hari ukageze kuba shorongi ya kwasteri. Umumama afata uruhinja arucisha mu idirishya so hari ugira muri situation rero ukavuga ngo ibwira nate yavuga jewe ntago ndi burokoke uruhinja aho kugira ngo mfande narwo reka asigara ndi njyewe ku isi ajugunya mu idirishya kandi uwo mwana ngira ngo mani ikora ibyayo ahubwo reka nzakore follow up menyeri uriya ruhinja umuntu abuze amakuru yari uruhinja bajugunye shyorongi mu mpanuka yamba bariye akazahamagara kuri 0788454 3 8
nkazajya kurusura ngasura n'umuntu waburera tukamenya makuru yarwo hari abantu bafite stories inkuru ya mwana yatangiye story y'ubuzima iri touching so rero iri abaru abantu benshi bamwe baravuze nihebye nagize kwiheba wenda ntago byabura ariko n'inkeneye cyane yuko nibintu bivugwa abantu bamenye ibyo ari byo ibaruwa yagaragaza ko nta kibazo mfitanye n'ubutegetsi na kimwe yego ariko nanone ibimenyetso nari mfite byagaragazaga ko hari umuntu runaka unshaka hari n'abashobora kwitabaza kora insanzwe imuziho ko uriya muntu tujya gushwana mubwira ngo nanyishyura amafaranga yanjye yose ari muri kontara nuko namaze uriya mudipe n'umwambuzi yambuye ibigo yambaye amakampani yambuye buriya no muri CRB ni blacklisted aya makuru mbahaye niyo wayitangiye muri RIB ngiye kukubaza iki kibazo rero muri CRB babantu bita babihemo mu Rwanda mu bantu bari CRB ifitemo dore mu nyariko mvugo mfite muri RIB mu gutanga ikirego yisobanura impamvu isambu yuriya mukecuru itakimwanditseho ahubwo ngo yanditse kuri nyina w'uriya mugabo kuri kampani ibintu nk'ibyo ngo byatewe n'uko ngo ngewe ngo kwako nabaye buroke muri CRB kwako natanze amasheke atazigamiye noneho habajya gutandukana babihemu ngo byatumye ngo mbishyira kuri mama ayo ni amakuru yayitangiye ntese arahakana gute ko atari umuhemu nawe ubwo mu kirego yatanze agaragaza ko ari umuhemu nkahita nkubaza iki kibazo rero ndetse benshi nagiye mbona ngewe nakubeshye ibi bintu nabimenye ari ukufunzwe hari nk'abantu namenye ntakubeshye najyaga mbona hari nigize gukurikira ikiganiro ku icana yawe cy'umumama witwa Nkundabanyaga ariko nakubeshye nta byinshi nari kuri amukecuru n'umuryango we ni ukuri kw'imana nuko babizanye mu ngo ibibanza ariko buriya hari akantu ngiye mutigeze mubaza abanyamakuru umuntu wababwiye ibintu ngo namusabye ngo ibibanza bibiri ngo cyangwa ngo miliyoni 12 hari uwitwa Virginie yego niba bivuze buriya nyine ni umuntu uze buriya nyine urumva none se kankubaza ikibanza cyahariye ni miliyoni hagati ya 20 na 25 yavuga yuko n'abasabye miliyoni 50 cyangwa 40 uri kumva Sandrine niba nagiye kubeshya kenshi harya umuntu yari atari mukuri aravuga ibintu bidafite logique ngaho miliyoni 12 bavuga nibareke nzibaye ku kibanza kimwe bafite hariye bakime mbahe miliyoni 15 uwo muntu arakubeshya ko namusabye ibibanza bibiri ngo cyangwa miliyoni 12 ikibazo kimwe kigura miliyoni 25 nuko yumva atari kuvuga miliyoni 50 kuko biri ibibanza se uriya muryango uriya mukecuru uriya mukobwa mperuka kuvugana nawe mu kwezi kwa gatandatu fone yari ifite kwa gatandatu k'uyu mwaka yaratorotse ajya muri Kenya kuva yagaruka sinigeze mbonana nawe sibyo mperuka kubona isura ye umunsi bamaze kumfata ko ntabwo ntekereza ko uriya mugabo yangambanira ndetse mbona ahantu namenye yuko nagambaniwe ese mubona nka hariya mbona ko yari timu nyine bari babigambanye bari kumwe sibyo sinigeze mvugana nawe none se teuturi aho gato uretse gato namubajije ikibazo gisa n'ikiragiye cyaranamurakaje ndamubaza nese tewe ubundi amasezerano ari kuvugwa ikiganiro gikurikire koko arahari urayazi nk'umukozi ukora mu marebe reka mbivuge ko byavugiye mu rukiko cyangwa se nabyuzi arambwira ati tewe ngewe nigeze kumubona aje ku kazi akureba bosi runaka ariko ntabwo ngewe uraza ku kazi ariya uriya mugabo akorera ati ngewe sinzi ibyo bavuganaga uriya munyarwanda kazi ntahakorera ahagera agiye kureba ubu ngubu ngo barakorana niko we yavuze ntabwo byemeje uyu munsi bwose iyo bakorana sinzi ibyo bakorana ariko ngewe sinigeze musanga ngo we rero ngo nta na rimwe nigeze musanga ku kazi ngo wowe uza ngo waruje muvugane ibyanyu ahubwo ikintu gitumye cyicanze ni ukuntu icyo gihe bagufata nawe yari ahari yari ahari none ibi bintu uko nakuri kwaba kurimo ahubwo se ibintu wumva bisaba ko murakora ubucukumbuzi ibintu uko byabisobanukirwe ni ibintu bigaragara ariko ni ibintu byiza cyane ngewe kubera ko umuntu yanteze umutego wenda nk'uw'inkoni bituma mbona uburyo ngomba kwirinda umutego yashobora kuntega wa bombe cyangwa se w'ikindi gifaro so akanyafu yankubise karankijije byagorana ugifatwa n'iki kintu cyaguteye agahinda cyane nari nsize umwana ku bitaro CHUK ngo mama we amuvuze so barahamagaye nari nsize gahunda n'uriya mugabo saa munani saa sita ku ishuri ry'umwana barahamagara ngo yarwaye ariko nari ikintu yari arwaye ifungwa ryanjye
kubera ko bagiye kwa muganga indwara bazimuburamo nta n'imiti bamuhaye yatashye yarakize. So rero bamfata nani musize kwa muganga kandi urumva njye abantu banjye barantegeka kunegeka ndi kuvuga mba numva mbagomba hari ibyo mbagomba so iyo ntamuhaye iyo ntamwiseho nk'uko mbishaka birambangamira. So ararwaye namusize kwa muganga sinzi uko bameze sinzi icyo bamusanzemo erozuma ko naje kumenya nyuma mama wansuye nkamenya ko umwana ntacyo arwaye nyine yararwaye njyewe reka njye njya gufunga nabanje gusezera abana njyewe njya mu ishuri njya ku ishuri gufata umwana yarambwiye reka duce kuri Kayira mukuru tumusezere muhe n'umupira we w'imbeho tumusezere mubwire ko aza gutaha muri bisi wenyine ndabikora kumbe sinkamenya ko ndi gusezera umwana nk'utazongera kumubona vuba tugeze kwa muganga ndamubwira rero ndaza mu kanya arambaza ngo TSC are you sure urumva nubwa mbere arambaje ikibazo nk'icyo nzika nyizera ariko bera nyine byari bimurimo yuko kumubeshya ngo naramubeshya ngo ndagaruka mu kanya kandi ntazi ko mubeshya tazi ko mbota bi yarambaje ngo ngo papa TSC ni mu francophone rero ngo papa TSC ndabwira ngo wi biranagaza ariko sinabitinda kuba ko numvaga nta mpamvu yakwiye kuba bimbaza ariko nyine bera byari bimurimo buriya rukuntu umutima nama w'umuntu hari ukuntu nyine hari imbaraga zirenze iz'umubiri tubona umuntu aba agendana buriya yari azifite yari yabyeretswe tsimbiza yangira ngo murabyumva so rero ikintu cyanteye agahinda ni ukwibaza ngo umwana wanjye ararwaye simbashe no kumukira mugeze mu rugo kuko numvaga rega nzataha ejo bamfata numvaga bandikura mu kanya bamfunga numvaga bazandikura ejo kurinda ku buryo nanakuyemo hari abantu mbwira iby'igitabo ndi kwandika amasomo nize bamwe wenda ntibayumve mu masomo akomeye nize harimo iry'uko kumva kwitegura uko uzishimira intsinzi uzabyirinde n'ibibi oya ujye witegura uko nutsindwa uzitwara n'icyo uzakora kuko nuramuka utsinze nta muntu ugomba ushobora kunanirwa nta muntu wavuga ngo ubuse ko ntsinze ntarategura ko nzaserebura ngo ndaserebura gute birizana watsinze wageze ku cyo ugomba kugeraho celebration irizana birababaje ariko nyine Imana ishimwe ko watashye gusa hari igihe umuntu afungwa wagerayo haraba twasuye ariko te uri mwana wari ufite icyizere narifite icyizere reka nkubwire icyo ni cya mbere gituma umuntu atakariza icyizere ni umutima umucira urubanza yego kandi ntabwo nari mfite ikindi cya kabiri kiriya gihe mwansuye imageragere yego nari maze kumenya ibintu byinshi bikomeye birimo nuko urumva rya abantu bavuga ibintu ngo barangaraziri inkuru izi n'izi ntubwo ntego wamugana so byaba ari byo ra ariko se uriya mugabo se akaba afite abandi bifatanyije ibintu nk'ibyo so njyewe rero kubera ko numvaga ko nta bayidawe njyewe igihugu cyanjye cyambaye hafi kuko igihugu cyanjye ni urukiko ni ribu izo nzego zose ni inzego z'igihugu kandi zaramfashije yego so rero niba kondisiyo nari mfunzwe murega nimbwira abantu ngo nari meze neza babanze bamenya ko abantu bafunga muri kondisiyo zitari nziza ibyo babyumva nicyo nakubaza abantu bamenye ko ntari imageragere hari uba mu cyumba kiri safe contained icyumba ibayidawe ntendaga no kujyayo ntendaga kujya bari babinsabiye babonaga mbikwiriye babonaga bari wenda hari ukuntu mbayabaye bari babinsabiye sibyo hari ukuntu abantu ndega reka nkubwire buriya muntu mu cyiciro cye iyo ugiye mu bukwe iyo umuntu agiye mu bukwe hari umuntu umwe wambwiye ngo abantu bamenya gute mu cyiciro cy'abantu ngo ugomba kujya ahantu heza mu bukwe se ko umuntu bamushinga porotokole nta muntu umwe azi mu bantu bari butaha ubukwe kamenya umuntu ukwiye kwicara mu myanya y'imbere n'ukwiye kujya mu y'inyuma cyangwa se intebe zanabura agahagarara urabyibwira tujye tuvugisha ukuri tujye tuba abanyakuri sibyo niba naragiye nifite akavarisi ifite akamatera agashyashya bari banguriye nk'umwana ugiye ku ishuri muri interina n'indobo nshyashya ndashobora kugenda bakampa igitanda cyiza kubera ko babonye ko byibuze nzakigirira n'isuku niba umuntu agiye se afite ishashi cyangwa amverope sibyo irimo wenda umupira umwe uwo muntu uzamushyira ku gitanda adafite matera yo kurambikaho uri umushyira hasi ntabwo azameze nkanjye kandi kuko uriya abantu kukumva bajye bakumva niba umuntu rero akenshi umuntu urwego arimo kurubona ntabwo biba bigoye uko umuntu asa
isuka afite kuko yitaho akenshi abingana n'urwego rwe nanashima mu bintu nigiye hariya cima abantu bafungwa bakamenya urwego rwawe yifuzwe n'umenya urwego rwawe reka ikintu kibwana bavuze aho nabwiye ngo nari mfite abakozi ngo mfite natangiye ngiye gutangira nakazi ntibabyumve reka mabwire ukuntu nibabimeze nuko uvuga hari ari abantu bahagera akavuga ngo ngiye nta muryango uzansura ariko wa muntu usanzwe n'umuzima busanzwe haza zigushakisha akavuga ati ngiye ngiye kujya mfurira abantu abafurira n'abagororwa bagenzi be ariko bafite uko babaye abaye so uwo muntu rero azagira abafurira bumvikana ikiro cy'isukari ku kwezi agira bumvikana biswi icumi ku kwezi agira undi bumvikana imigati noneho uzasange wa muntu imibereho ye nta kibazo afite wa muntu babanafurira asagura ahise abona ari bufurishe kuyo bamuhaye afurishe wa muntu noneho uwo muntu niba niba ufite umuntu reka nawe kugira wowe unkurikiye niba ufite umuntu ufungiye muri gereza akaba akubwira ko adashobora kubona isabune yo koga ni umunebwe ni umunenganenzi hari utuntu twibanze ushobora kugera hari kwikorera hari akazi hari abantu bafite ibintu bakeneye hari abantu bahagera akatavuga tuzi n'ikindi aho kugira ngo nsure usesagura amafaranga ngurira imashini yogosha uyizane ni abandi abazi kogosha banyigishe kogosha ngiye nogosha abantu hari abantu byose bikorwa n'abagororwa nta kintu nta muntu ufite ikintu na kimwe akora uturutse hanze bikorwa n'abantu imodoka zaho no gukupa imodoka bafite igaraje hari amashuri y'imyuga hari umuntu ufungwa yaraziraga icyaha cy'ubujura agashyira ubwenge ku gihe akiga mekanike agasohoka ajya kuba umukanishi akagera akiga sudire agasohoka ajya gusudire ngewe nabwiye abantu ko nari mfite abakozi ndetse nari mfite abakozi umuntu mfurira nshobora guhemba wenda imigati ibiri ku kwezi afurira igihe cyose dukeneye si byo igihe nshobora kuyibona iyo migati ibiri mpamvu z'imigati hari ibintu byose bivunjwamo nta mafaranga bivunjwa mu bintu ufite twajya tuvuga ubundi ukuntu bimeze bimeze nk'aho ibiceri by'ijana ni mu mabiswi ni mu mabiswi so niba ari 700 ni biswi ziri niba ari 500 biswi eshanu noneho mu gihumbi na ni umugati umugati waho uri cya biri cya tatu ubwo niba ari ikintu cy'icya tanu twumvikanye icya tanu ndaguha umugati w'icya tatu na biswi ebyiri uri kumva isukari ni 200 ubwo ibintu bigize muri senki miri turaba tuvuge tuti ndaguha ibiro bibiri by'isukari na biswi nyine bihwaniremo nuko komerisi ya hariya ni ukwikorwa rero ubu ngewe natekereje ndavuga ariko ntabwo ngomba kugura umuryango wanjye kandi n'abana banjye bakeneye kumenya ko aho undi hari umuntu uri useless ntabwo nzigiye nzavira buriya mu kazi nakoze nabaye umwarimu w'icyongereza buriya abantu nigishije muri aperu ngo ngabo ni abasore bamwe ni abagabo abandi ni abagore nigishije icyongereza muri aperu urumva rero nk'umwarimu wabaye umwarimu w'icyongereza hari abakire hariya bafite amafaranga yabo hanze bari barabuze umwanya wo kwiga icyongereza by the way kugira ngo nabo babyumve neza icyongereza hariya hari amashuri y'icyongereza igishinwa ikidage ariko biga muri rusange umukire wo ku mafaranga ye akeneye kwiga igihe ashakiye nta kuvuga ngo saa mbiri nibwo ishuri rihari bakavuga ngo ngewe muze kuza ngewe nkoruganiza abakire bange tukigira igihe dushakiye tukigira aho dushakiye umudendezo nyine ku mafaranga yabo nari maze kubona abantu 12 biga icyongereza batanu muri bo bagomba kujya batanga amafaranga hanze amafaranga gute bakabwira umuryango wabo amafaranga twumvikanye bakayaha umuryango wanjye abana bakabona isukari hanyuma abandi 7 basigaye bakampa muri za eshanje bwa bucuruzi bwacu nakubwiye umuntu akampa umugati akampa isukari akampa biswi akampa amata ubuzima bwanjye bugakomeza tewe tukira aho urumva nari navuze ngo ngewe ngomba kwitunga ndi hano nkagira n'icyo marira umuryango wanjye ndi hariya rero riri mu masomo nize yuko muri sitasiyo yose umuntu arimo ushobora gushaka igisubizo wenda gitangana n'uko wari usanzwe ariko byibuze gihuye na sitasiyo wari urimo ukagira uko ikintu kinagufasha kigufasha kubona kutitekerezaho kutiheba kutigunga ukabona inshingano ikintu cya mbere kigora abantu hariya gituma babaho nabi ni ugusipendinga amasaha 24 umunsi bari munini udafitemo ikintu ukora n'ejo ukongera n'ejo bundi ubu nk'iyi minsi abantu benshi bari kumuhamagara n'ubundi abona bari kumuhamagara bakambura mfite byinshi byo gukora akazi kambanye kenshi amasaha yambanye makeya mfite ibintu byinshi byo gukora nkeneye gukora cyane kugira ngo nkore ratarapaje kwita ku muryango ibyo byose hari ahantu narize ubu ngubu igihe cyose natakazaga
biragoye biragoye ko ntagitaka nese te wo hari ikintu rero benshi bibaza no muri comment zawe kirimo byinshi pe wende impamvu ngiye gukikubaza kuva wava mageragere ni ubwa mbere dukora ikiganiro ku gasaro cyangwa se ibingi biri kutubwira ku gasaro n'ubwa mbere ubivuzeho nyine ntago wari utara benshi bari bataramenya ese ko nashatse gukora ibintu buhoro ikiganiro cyamenye n'abantu bari kubwira abantu reka mubwire ikintu zatubwira ubuta uzadufashe utwinjize rero n'umigere zamageragere tuganire ubuzima bwawe kuko tuzaganira sibyo byababwira kandi nibabwira muzumva ko mujye kuri kumvuga ngo ari ibintu nigiye yo bifite ishingiro ushobora hari ushaka kuvuga ariko sikundi gucyari uvuga ko ibyo wigiye yo abandi ko ntabyo ntabwo n'ubusanzwe no mu mashuri asanzwe abantu bose biga kimwe kandi ikindi kintu cya mbere gishobora gutuma utiga iyo ikibazo uhuye nacyo ukagikomeza kirakomera icyoroheje kiroroha so urumva njye kwandika byambereye terapi kwandika igitabo byambereye terapi yo kubona ibintu mpugiraho ibitekerezo bikaza ntareba gutya mu bintu bya mbere buriya ntunze byagiriye akamaro iyi saha yanjye iyi saha irimo ikintu nyigura ntari nzi ko gifite akamaro date irimo itariki ushobora kumva itariki n'umenye ko ari ikintu cy'agaciro hari ahantu urahaba ukajya ubaza umuntu ngo turi ku itariki zingahe kubera ko iminsi irasa burya impamvu mwebwe mworoherwa no kumenya amatariki ni gahunda baba mufite ku wa kane nzakora iki ku wa gatanu nzakora iki ejo umunsi urakuyobera so iyo ugize impanuka ukabona ibikurangaza rero birahaba byinshi entertainment irahaba imipira irahaba so ubutaha nk'uko wabimbwiye icyo kiganiro tuzinjiramo tuzinjira niho tubwira akantu ku kandi ubuzima bw'abagororwa uko bimeze hari inkuru nyinshi nshaka kuzakubaza hari abo mwabanye hari abo mwabonanye ndetse bari kuri iyi mihanda mbese umwunganirana ibitekerezo baragutuma baragubwira mbese ni byinshi sinkwivurije ko uzajya bageragere ariko nujya uzagenda witwaje impamba iyi n'iyi impamba y'ibitekerezo ni ibifatika uzagenda witwararika iki n'iki uzamenya ibintu binini nabyo ni ngombwa hanyuma rero umuntu wibwira ko atafungwa biri mu yandi masomo neza hari ibintu hari igihe ufungwa ufatiwe muri situwasiyo wibwira ko uri ku njya mpa abantu urugero ubona ko akuntu abantu iyo bagiye gusaba viza ibihugu byinshi bigusaba ikintu cyitwa akawunti sitetimenti historike ya historike bankeri kugaragaza ko ufite konti iri isanzwe ikora ntituri inshuti uramutse ufite miliyoni makumyabiri nkabwira nti rero sandirine wanyitije miliyoni makumyabiri nkajya ndetiraho eshanu ejo zirindwi ejo icumi n'ebyiri nkoramuvoma noneho nkazishyirira kuri ambasade y'ubusuwisi bakanyihera viza ribi gusanga yari amafaranga kuri konti uzi icyaha washinjwa njyewe ndavuga wowe ubona ingendo nawe nayakugujije kudasobanura inkomoko y'umutungo ni icyaha cyangwa n'amategeko ubwo se urumva umuntu ugikora hari ibyaha byinshi abantu bakora nta intansiyo ari ubujiji kutamenya ko ibintu byinshi hari byinshi mu mategeko ngize mageragere nibwo namenye ko wamenye ibyinshi hari ubu ngubu ukamubwira ikintu abantu benshi bashobora kuba badatekereza kubera ibyaha bimwe na bimwe inzego z'ubutabera zagiye zikarishya cyane zikatekereza ko uretse ko mbona nta musaruro byatanze zigatekereza ko guhana cyane ari byo bizatuma ibyo byaha bicika ndabwira urugero rw'ibyaha bibiri ibiyobyabwenge n'icyaha cya viyore n'ubundi birakomeza bikaba byinshi mu yandi magambo biriya byaha leta hariya rwose yaribeshye izabirwanya ikoresheje kwigisha abantu no gutahura igituma bishoramo ibyo bintu kurenza kubahana hariya ahantu hafungiye abantu b'ibiyobyabwenge abasore imyaka 35 bakatiye burundu bakatiye 25 kubera gucuruza ibiyobyabwenge noneho akanakubwira ati ndanarekuye n'ubundi nabisubiramo byumvikana ko uwo muntu kumuhana cyane ntacyo bitanga kumwigisha no gukuraho igituma bijyamo rega reka nkubwire bakakubwira ati nubwo hatiye imyaka ariko nsohotse na leta turacyafite challenge ya shomaje mu rubyiruko sibyo umuntu ushonje ntiyumva ibintu niba leta itari yabyumva bizagorana umuntu ushonje ntiyumva ndetse ko ntuhaze hari igihe atumva cyangwa akumva nabi akadamarara akagira umurengwe ariko umuntu ushonje nta kintu atinya uramubwira ngo bazagufunga ngo nkajya kurya impungure kubera iki azi ko ahari noneho no kubona impungure atazibona hari abantu uruzi ko hari abantu bafungura bakarira badashaka gutaha hari umuntu umwe wafunzwe
nasanze agarutse agaruka hari hawa makipe y'umupira w'amaguru vole basketi hawa makipe amakipe afite banyirayo afite aba president hari federation noneho hari umuntu nyine hari nk'umukiri ufite ikipe ya basket ikipe ya vole n'ikipe ya ashora amafaranga menshi akineza amafaranga ye ibarano bafunzwe ntacyo bibishisha noneho umuntu umva bora murahira ngo umva ngo yaje ngari mu kato kwawe ni wajya gutera umupira ngo wundi w'umuhanga cyane noneho we akina football agakina basket agakina na vole byose biva ngo yaje uwo mukire yamuguze abamuguze mu makipe yose ya vole ya basket ni uwo muntu rero yageze magerageze ibyo byiza byo kwa Sina Gerard arabibona ikikoma kirimo isukari amatara yabona abaho neza nyere kugira ngo wa mupira kina asagukina afite imbaraga yego n'esura muri niba nta diploma agira nta kindi kirashobora gukora ari impamvu yiba bakamufunga bakagira gute yageze muri mwere muri Kigali ntaba nta famiye imwakira nta imufasha ntaho kuba afite yageze hariya afite ahantu aryama sibyo arya noneho ajya gukina abafana bakamuterura bakagira gute yumva ari ubuzima barambwira gato ubushize ataha tubanza niyo mpamvu agarutse ubushize ataha igihano cyararangiye ararira agira agahinda so hari abantu baba bafite histori zitandukanye hari abantu bashobora kuba hari abantu baba bafunzwe mu buryo navuga ngo bahunze ibibazo reka stress zimwe ziri hanze hari umuntu baba babaye ubuzima ku buryo gereza ushobora kuba ari kumufasha byibuze no kuruhuka yumva ari nk'ubuhungiro hari abantu hano hanze babayeho mu buzima bubi cyane kurenza ubwo muri gereza Tewo ikibazo cya nyuma dusoza gifite A na B hari umupapa ndetse benshi nagiye mbona abana bikunda cyane umupapa navuga ikibazo cyawe yakibaye umupapa witwa Rwema aho nanabwira ngo musubuze umuntu bita Tewo twari tuvuganye n'umugore emwe arayimuvuganye Rwema ni inshuti yanjye kuva kera tuziranye kuri social media kuri Facebook aho twakorana n'ibiganiro kandi nabwo duhujwe na social media so urumva ariko muri iyi minsi ibintu yavugaga ntabwo ari yabivugaga ni umwuka w'Imana yamuvugiragamo birangiye mu myizerere yanjye ntabwo nemera ko abantu buzira umwuka ari abagiye mu rusengero murashaka kuvuga ibintu ubona ko hari umwuka w'Imana umuyobora nabonye benshi hari ibintu bimwe yavuze ndeba nkabona ntabwo yabyitekerereje ni Imana yabimubwiraga sinza hasengera ndasengera barangirikana rega buraya akakubwira amadini rega ntabwo ari yatuma dusenga gusenga ni kamere muntu sibyo ni umutima w'umuntu nk'ubu nongere bisubiremo niba ntari bivuze mu kiganiro cya mbere muhindura uburyo musenga mw'abantu muhindura uburyo musenga n'umuzongere gusaba Imana ngo ibarinde ibibazo Imana ntirinde ibibazo iyi si niyo ibibazo Imana itanga imbaraga zituma dukomera mu bibazo ngiye nasabye Imana ngo indindi bibazo ngira ngo yantereranye ariko maze gusobanukirwa ndasenze Imana ngo impe guhagarara mu bibazo inamfasha impe n'abantu bambana nanjye mu bibazo kubera ko ibibazo byo bizahoraho ntabwo umunsi Tewo muri kuvuga ko yafunguwe yishimye nk'umuntu watsinze ibibazo hari ibindi mbere bintegereje nzahura nabyo so tujye dusenga dusaba Imana iturinde idufashe iturindire mu bibazo ntabwo ushaka gusenga Imana ngo izakurinde imvura ahubwo wayisaba ikaguha amafaranga yo kugura umutaka imvura yageze ukitwikira ukayisaba ukazagira Imana ukaba mu nzu itava kujya gusanga Imana izakurinda imvura kubera ko imvura ize kaguhungabanya waba wigiza nkana ntizigere ikurinda reka kenshi ibibazo bimwe tunagira bitunze abandi buriya hari abantu batunzwe n'ibibazo tugira impamvu mukubajijeho watashye ari kuwa gatanu kwa gatatu twe twakoranye ikiganiro avuga ati njyewe mfunguye Tewo ati rwose sindi umucamanza atari ko reka mbe umucamanza ati wo kuri iyi mihanda ati Tewo ndagufunguye rwose njyewe nkanjye atari ko umucamanza wo mu rukiko uko mbibona ashobora kuba atari ko yabibona atari ko rwose dosiye nta kintu kirimo comment nyinshi rero ati Rwema ikigaragara cyo hari ibintu ajya sesengura ukabona bihuye n'ukuri hari abantu rega nakubwiye ko hari abantu none se buriya mu muco w'abanyarwanda kera bemerewe ko hari abantu bita abaraguzi b'umutwe muraguzi b'umutwe kera yari umuntu ugira ibintu akagira ibyiyumviro njye nakubwiye ko nafunzwe nasezeye abana banjye ntabwo ari coincidence ni Imana yabikoze ni Imana so biri mu bintu byangumyemo niyo mpamvu no mu gitabo ndi kwandika abana banjye mbagarukaho cyane mu bintu naje kubona nshaka ko n'abantu benshi batekerezaho nabyo biri mu gitabo cyanjye harimo nuko babantu mbona bambaye iroza
Ese ubundi rya roza n'umutuku na orange muzabitandukanye. Nitujya kwinjira muri gereza muri cyakirano cy'ubutaha muzabimenye. Hari bazi kongira amyena ngimwe ngo ni y'abajenosideri abandi ngo ni abantu bakatiwe Burundi ibyo bintu byose sibyo. Abantu muri ibeshya. Muzatungurwa n'ibasobanurira ibyiri ya myenda. Hanyuma rero icyo cakubabwira abambere ya myenda ntago ari abantu babafunze. Uzabatubwira mu kiganiro cya kabiri. Imiryango yabo abafunze inshuti zabo. Ngiyewe nararyaga kandi ntunzwe n'umuryango wanjye cyangwa n'inshuti zanjye mwese. Nuvuga ngo nimwe mufunze rero. Kuko ngiyewe ndiho ntakora. Nuvuga ngo mu buryo abantu bagowe n'umuryango w'umuntu ufunze. Byatumye ntekereza kuzavuga ngo nzabwira leta nongere mbishimangire igitekereza ku muntu ufunze. Itekereze ku muryango we. Itekereze umugabo wica umugore. Umugore bakamushyinga umugabo bakamufunga umwana ni ubufunze kuko ubuzima bwe bwose baburangiye so ndumva ari byo ariko tuzaganira byinshi ntekereza ko nitujya mu kiganiro cy'ubutaha wena bahaye overview tuzomuka ibindi byo none kubera iki benshi ikibazo bibaza n'icyo cyanyuma be nasorizaga ku benshi bavuga ati se nimba uwo munazwi niba watubwiye ati rwose arazwi bihagije ati kubera iki uno munsi ni gihe cyo kitaragera cy'umuntu adakurikiranwa iki abibaza ibyo ngibyo nababyibaza ntago ari nge wababwiye hari igihe nibuka nagiye mu nteko gukurikira amakuru umudepite bagaya umuntu wigeze gufungirwa icyaha cya ruswa atanga ruswa kugira ngo arekurwe urumva situation afungiye ruswa hanyuma atanze ruswa kugira ngo bamurekure ni ruswa iri double yego gusase ngo usubije Nakoze kuza. Nakoze kuza Theo naho butaha. Eh so ndabashimiye mwese kandi urukundo abantu bakomeje kunyereka no kunshyigikira ni by'agaciro. N'abanyamakuru dukundane. Abanyamakuru. Nibo watangiriyeho niyo mpamvu mbasoreje. Gasa. Aya. Abanyamakuru sha. Ibyaba ndabikubwira tuvuye kuri kamera. Oya ni mpamvu bivuze nuko abatangiriye. Ariko nyine solidarite urukundo mu banyamakuru uburyo babungana kamera bagira gute bagira n'urukundo bashyikirane bafatanye. Sibyo? Yego. Eh kandi umuntu nyamara ibyo tubona bijye bitwigisha. Mwakoze. Bye wakoze kusa.